Reka mbahe amakuru ya Majariwa. Majariwa burya cyagiye amaze kugira ikibazo, akavuga yuko ajya yumva hari ukuntu ababara munsi y'ikirenge. Avuga ko iyo akandagiye, ewa, naba yumva ababara cyane, aribwa, kumva imisonga ikomeye. Baravuze ati buriya ni tendon, ni aka gatsinsino nyine, ariko munsi hari ukuntu buriya ubabara munsi y'agatsinsino. Bijya bibaho. Bibaho. Baravuga ati ibi bintu, ikintu turi bukore ni massage. Ni massage, Turamumasa iyo mitsi imitsi. yo munsi y'ikirenge. Uba ugenda ukandagira. Turebe. Iriya ni ya mvune noze Fitina ajya agira kubera ko atayanga kwambara tapis muri gode. Sha. Baramujyana, baramasa, baravura, barakora ibintu byose. Muganga aravuga ati rero njyewe nkurikije igihe iyi mvune imara n'uburyo ivurwa, ibyagombaga gukorwa byose byarakozwe. Narabikoze, umukinnyi yakabaye ari tayari. Majari bati oya, ntabwo ndi tayari, ati ndumva ameze nabi, ati ubu nibwo mbabara cyane. Rayon Sports bati nta kibazo, bamushakira undi muganga, Rayon Sports imwishyura ku ruhande. Wavuga ko Rayon Sports ngo itamwishyuraga, ariko ivuga ko ngo yamwishyuriraga. Kibusuri no muri IPRC Kicukiro. Bajyayo, nawe akora ibye, nawe aravuga ati ariko rero uko mbibona, niba ari icyo kibazo yakabaye yarakize, ibyo nakoze birahagije. Hahandi umuganga agusezerera avuga ngo nyuma y'ibi nta kindi nshobora gukora. Majariwa biva noneho mu mvune isanzwe, ibi tumenyereye by'abakinnyi kuvunika, bihinduka ikibazo cyo kuba ngo yararozwe. Abwira Rayon Sports ngo muntegere nkatishirize tike y'indege njye i Burundi, ndabizi neza ikibazo mfite ningeraho kizakemuka. Rayon Sports ati urashaka kujya i Burundi? Hano mu Rwanda waravuwe, abaganga babiri, urajya i Burundi gukora iki kitakozwe mu Rwanda? Ariko kubera ukuntu abakinnyi bizerera mu bintu nyine, bino bintu byangwa abarozi, ngo ibiki, ngo barandoga, ngo nanjye reka njye gukaraba, babona nta kundi babigenza, baramubwira ati ntabwo bishoboka. Majariwa ngo njye mu nzu ubuzima bwanjye kurusha mwebwe uko mubutekereza. Bumva Majariwa yageze i Burundi, yarijyanye, yijyanye. SG namenye Patrick ararakara, aravuga, aganira na perezida wa Rayon, baravuga bati ibi ni uguta akazi, ntibishoboka ko abaganga, abantu babyize, bakora ibintu bafiteho ubumenyi, bavuga kuri muzima, wowe ugakomeza kutubwira ko utameze neza. Noneho Majari ahita azana ingingo ivuga ngo aa ni njye wiyumva ukomeze, si bo si namwe. Rayon Sports itangira ngo kubona ngo harimo ikintu cyo kuyikoroga no kwitesha umutwe, banavuga yuko ngo hashobora kuba hari abantu ngo babyihishe inyuma, bashobora kuba bari kugumura Majariwa kugira ngo nyine donc a perturbe, yangize, ateshe umurongo, donc ikipe ihugire muri ibyo bya case ya Majariwa, ibiki, noneho itakaze focus ku murongo wo gushaka igikombe. Ubwo twari muri retour ya shampiyona y'iberi, ibintu bikomeye, amanota ataraba menshi, APR itarabasiga cyane, babona mbese hakirimo akantu ko kuba bishoboka. Rayon Sports ibwira Majari iti guhera uyu munsi wahagurutse udafite uruhushya rw'ikipe, ukajya i Burundi ugata akazi, kuko yaravugaga ngo byibura niyo uguma mu Rwanda tukamenya ko udakina, ariko ukazajya uripotinga mu nzu, avuye mu myitozo, ukaza muri gahunda za ekipe, ntukine wenda ukatunanira, ntacyo twabikoraho. Kuko buryo iyo umukinnyi avunitse ntibivuze ko atagomba kugaragara. Ushobora kuza ku myitozo, umuganga akakwitaho hanze gakeya, ariko bigaragara ko uhari. Byibura unahari. Rero kuva warafashe umwanzuro ukagenda tutabyemeranyaho, duhagaritse imishahara yawe. Ubwo aho wagiye uzi impamvu yakujyanye, uri no muri gahunda zawe bwite, zishobora kuba zirimo n'inyungu, wenda ushobora kuba waranagiye ukicuruza imikeke, nibyo rero Rayon Sports yigeze kuvuga ko yamuhembye muri kiriya gihe atakinaga. Ngo bamuhaye ngo Bize kuvuga ko bamuhembaga. Aba agents ba Majariwa bavuga ko Rayon Sports amafaranga yamuhaye ari amadolari 1000, nta yandi mafaranga ngo yigeze abona. Ngo bamurimo amezi 8. Ku nguku kwa munani ni kurangira aba yuzuye 8. Noneho- So, kuva ubwo bahagaritse imishahara ye. Bahagaritse imishahara ye nyine Ibyo nk'umuntu ndabizi. utaba serivisi. Udahari wataye akazi. Majaliwa aragiye. Buriya kino gihe cyose mwabonaga retour tuvuga ngo Majaliwa ngo iki, ngo ari kwivuza, ese Rayon bihagaze bite? Yabaga yibereye i Bujumbura. Aragiye, arakarabye, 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 arakarabye. Aravuga ati, nk'amezi 8 "Ndakeye." pe. Aravuga ati ndibinyuguje. Ubwe yandikira Rayon Sport ati rwose perezida, nimeshapona, nataka kurudi, hey, niombe msamaha hivi na hivi. Perezida ati karibu rwose, karibu. Ntiba wumva ntawe wari ikibutso, ukabona ibintu wakoze atari sawa, ukaba wumva wagaruka ugasaba imbabazi, ugasubizwa muri ekipe nk'abandi, nta kibazo, ngwino. Majaliwa aragaruka. Ageze mu Rwanda arababwira ati aya mezi maze ndahembwa nagize ibibazo, nta mafaranga mfite, nkeneye amafaranga byibura miliyoni yo kureba ko nakemura utubazo runaka tw'ibanze nagize kubera igihe namaze ndahembwa. Rayon Sport iramubwira ati nta mafaranga dufite ubu, icyo twagufasha, iyi miliyoni tuzayigwa shampiyona nijya gutangira, kuko tuzaba twabonye amafaranga. Bizera ko nyine ino mikino bari kugenda bakina y'ama pre-season hariyo bazishyuza, hari n'iyo batazishyuza, ariko bizera ko bazabona Za Rayon Day amafaranga bazabona amafaranga. Cyane. Kuri Gorilla Ni babonye nayo nabo amafaranga. babara cyane buriya Rayon Day. Ariko perezida abwira Namenye ati namenye ko nk'umuntu utubwiye ko afite ibibazo by'amafaranga, mukubita inoti ya 300 iramufasha, agende abaguze ibiryo, abari mu rugo abona byibura uko arya, abona uko ashobora kwidepurasa Ya mu mujyi. déplacement. Ukwezi ni gushira tuzamuhemba, tunamuhe ya miliyoni yadusabye nyine nka extra money yo gukemura utubazo. Bati sawa. Ntibamaze kubyemera, Majaliwa bamuhaye inoti ya tuwasa, nibwo yagiye mu myitozo arakorogana, ibibazo biba ibibazo. Gukorogana ni cyagiye bamubwiye ngo nave mu ikipe ya mbere ajye mu ikipe ya kabiri, agahita bahurane na Sefu. Yigumura. Ahita yigumura, ava mu myitozo. Kuva ubwo rero perezida wa Rayon yaravuze ngo iyi licence akiniraho y'umunyamahanga, aho kugira ngo izadupfire ubusa yongere agere muri saison hagati adukoroge, twatandukana nawe niba yumva atajya ku murongo, cyangwa se niba yumva ari tayari ace bugufi asaba imbabazi, akore n'inyandiko ivuga ko atazahirahira yongera gukora icyo kintu, ko umunsi azongera gushaka ibintu byo gukorogana tuzahita duseza amasezerano ye with immediate effect, ako kanya, nta nteguza, nta n'ibindi bintu tuburana. Majaliwa arebye uburemere Rayon Sport yabihaye nawe, kandi ntiyari yarazanye igitekerezo cyo kwishyuza amafaranga y'amezi 7 na mbere, ahubwo yagarutse asaba imbabazi, asaba iyo miliyoni ngo bamufashe, ngo yemera ko nawe hari amakosa yakoze yo guta akazi n'ibindi. Majaliwa nibwo yahise azana icyo kintu cy'amezi 7 yamaze adahembwa. Njye si n'umunyamategeko, sinzi n'iby'umurimo, ntabwo nzi ufite ukuri cyangwa uri mu makosa. Ese Rayon Sport itarahembye umuntu kuko iri Bujumbura n'ifite ukuri? Ese Majaliwa we wagiye i Bujumbura avuga ko agiye kwivuza niwe ufite ukuri? Ibyo bigira amategeko abigenga cyangwa bireba, simbizi. Icyo njye nenda kuvuga ni iki ngiki: Majaliwa na Rayon Sport ni mariage yanze itazapfa no gukunda, bishingiye ku mpamvu ebyiri. Ni badivorce rero. Cyane. Majaliwa ni umukinnyi uhinduka. Majaliwa ikintu muvuganye si cyo akora. Ariho rero ivuga ngo afite abantu bamukoresha kugira ngo akorogereyo, ni naho niyo narrative burya yavuye. Ntabwo iyo aganiye na niba hari umuntu wa mbere ubundi bano bantu bakomoka nyine muri Kongo baba bazayirwa bro, iyo ari kukubwira ikintu n'amagambo y'Igiswahili avangamo Igifaransa, n'amaranka baguha, ubu uvuga ati yihannye n'Imana ije yahita imwijyana akajya mu ijuru. Uzi ukuntu asaba imbabazi Majaliwa? Iyo wumvishe nka voice note ya Majaliwa ari gusaba imbabazi, uravuga ati uyu muntu yicurije ikibeho. Ariko Ariko uburyo mubivugana mu masaha 24 ugahita ubona akoze ikintu uyu muntu ni wa wundi twavuganaga. Umuntu ufite nimero ya Majaliwa aze kuyimpa twumve nawe ibyo avuga. Rero, ariko nyine Njye nabonye ikiriho manager we. iya Rayon manager. Sport. Yarabanyandikira ngo baretare kujya muri FIFA. Njye ngiriye Rayon Sport inama nyuma yo kugenzura ibi bintu byose bya Majariwa n'ibindi byose, Rayon Sport mu buryo bushoboka, niba babona hari ikosa bakoze ryo kutamuhemba, n'ubundi kuri Rayon Sport Day bazakorera amafaranga. Bazamwishyura. Imishahara y'amezi 8 ashobora kuba yagwa nko mu mafaranga, Majariwa ntiyarenze 800,000, ashobora kuba nka miliyoni wenda tuvuge nka 7,600,000. Rayon Sport nimwishyure Majariwa Agende. muri ino saison mo hagati. Nubwo ari umukinnyi nemera ko ari umuhanga, mbibwiye abareyo, nzabisubiramo: Majariwa nakina saison akayisoza mudakoroganye bwa kabiri, muzavuge yuko mbeshye. Imishahara y'amezi 8 ni 6,400,000. 6,400. 6,400. Nta nubwo ari menshi. Rayon Sport, nkubwiza ukuri kw'Imana, na Majariwa nahise mbona ko bitakunda. Uzi impamvu ibi bintu nabibonye kwizige? Njye nagiye mu Nzove mu myitozo, I think ni imyitozo kwa kangahe, mu cyumweru cyashize, twajyanye na Ngabo na esi. Iminota twayirangije. Bajya kumuha ibyo 300,000, narebye uburyo yavuganaga nanamenye kuko nari mu modoka bari kuvugana bajya kumuha ibyo 300,000. Kwizigi, nabonaga Majari waba wahindutse. Uribuka ukuntu naripotinze mvuga ni urwego. Ubona ari ku murongo. Ameze Rwose neza. yajemo neza. Uburyo bwakira korogana mu myitozo. Ariko uburyo Majari wakorogana ari mu mwaka we wa nyuma wa saison, byarancanze. Batandukanye. Umukinnyi ni Uburyo icyo kintu gishoboka. Azagurwa amaze imyaka 2. Nibagenda akamenya. Ubwo azasubira i Burundi. Rero ajye niba muri za mufite Bumamuro. ikosa, mumwishyure, mutandukane, muhane amahoro. Nigeze kumanuka inyuma turi kuva Kicukiro tuvuye kwa match, avuga ngo sitacheza, sitacheza, ariko bwira bagenzi be.